Basaseridoti Nia imana Bashitsi Dufite abashitsi Baje kwifatanya natwe Baturutse Mu bihugu binyuranye Bya Afurika Ndetse dufite n'umushyitsi waturutse I Roma Mu rwego rwa Radio Maria umuryango mugari wa Radio Maria bakristu bavandimwe ba paruwase ya by'Imana namwe mwese mudukurikiye ku ijwi ryiza rya Radio Maria Rwanda ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu Kristu Yesu akuzwe nishimiye gusangira namwe kitambo cy'Ukaristiya gishimira Imana ibyiza ihora itugirira ariko cyane cyane gishimira Imana ingabire ikomeye yaduhaye cyane cyane nk'abanyarwanda ndetse n'abandi bose bakurikira ijwi rya Radio Maria Rwanda ingabire yaduhaye ya Radio Maria bavandimwe Radio Maria Rwanda Radio Maria ni ingabire ikomeye kandi ni ingabire y'umubyeyi Maria udukunda ukunda abana b'Imana bose udukunda by'umwihariko nk'abanyarwanda Maria wigaragarije isi yose ananyuze hano kuri ubutaka bw'u Rwanda ikibeho Maria uduherekeza mu nzira y'ukwemera y'ukwizera n'urukundo Maria waduhaye ni kado nziza ya radio yamwitiriwe turimo guhimbaza uyu mwaka isabukuru y'imyaka 20 tubonye Radio Maria hano mu gihugu cyacu turimo gusoza iki gikorwa cya mariatoni ariko cyinjira muri urwo rugendo rw'imyaka 20 tumaranye na Radio Maria bavandimwe mbere y'ibindi byose mbere yo kugira ngo mbagezeho n'ibindi nabateguriye ndagira ngo mufashe dushimira Imana kubera dushimira Imana kubera umubyeyi Maria duhaye dushimire Yesu Kristu wamutweguriye aramuduha tidore umubyeyi wanyu munsi y'umusaraba twaramuhawe igihe intumwa Yohani yari duhagarariye Yesu aduha byose aduha ubuzima bwe aduha roho ye aduha byose maze by'akarusho aduha n'umubyeyi Maria dushimire umubyeyi Maria abanyabyimana bo baranabyumva
kuburyo bwihuse muri abana ba Mariya nka paruwase ya Byimana. Bana ba Mariya, dushimire umubyeyi wacu Bikira Mariya. Turashimira kandi n'abavandimwe Imana anyuzeho, Mariya anyuzeho, maze bagashinga umuryango mugari wa Radio Mariya, kugira ngo ijambo ry'Imana ryogere hose binyuze no mu ijwi rya Radio Mariya. Bavandimwe, ijambo ry'Imana niryogere hose koko. Turashimira uyu munsi ijwi rya Radio Mariya Rwanda ryatugejejeho, ritugezaho, ridahwema kutugezaho ijambo ry'Imana kugira ngo ryogere hose. Rya jambo riduhumuriza, Radio Mariya iraduhumuriza. Rya jambo ry'Imana riduhugura mu kwemera, mu kwizera n'urukundo, Radio Mariya iraduhugura. Rya jambo ritwunga n'Imana n'abavandimwe bacu, Radio Mariya itugezaho ijambo, maze tukiyunga n'Imana, tukiyunga n'abavandimwe bacu. Rya jambo ry'Imana irerekeza abakecuru n'abasaza, abafite ubumuga bw'amoko yose, abadashobora kugera no guhura n'abavandimwe babo aho basengera, bashimira Imana. Abarwayi babuze byerekeza, abihebye bakeneye gukomezwa, abasinziriye mu nzira y'ukwemera bakeneye gukangurwa, abo bose ijambo ry'Imana ribageraho binyuze mu ijwi ryiza rya Radio Mariya Rwanda. Ijambo ry'Imana rihora ritwibutsa itegeko, umurage Yesu Kristo yadusigiye, umurage w'urukundo: nimukundane nk'uko nabakunze. Radio Mariya Rwanda, Radio Mariya ihora itwibutsa iryo jambo Yesu Kristo yadusigiye, aduha umurage w'urukundo, ijambo ritwibutsa iryo tegeko ry'urukundo, maze koko tugakura mu rukundo rw'Imana no mu rukundo rwa bagenzi bacu. Bavandimwe, Radio Mariya idukorera byinshi. Rya jambo ritwibutsa ko tugomba guhora dusingiza Imana, nicyo twaremewe mbere na mbere. Twaremewe gusingiza Imana no kubana nayo, kuzabana nayo ubuziraherezo. Radio Mariya idufasha muri iryo sengesho risingiza Imana, rirata, riyishimira, riyikuza mu biganiro binyuranye
muruhererekane rw'amasengesho Radio Maria iduhamagarira gufatanya maze koko tugakuza Imana tukayisingiza tukayishimira tukayibyinira ndetse tukanayisaba ibyo dukeneye byose bavandimwe wavuga ibyiza Radio Maria Rwanda wavuga ibyiza Radio Maria itugezaho bwakwira bugacya bakunzi ba Radio Maria Rwanda dukomeze dushimira Imana maze koko binyuze mu ijwi rya Radio Maria ijambo ry'Imana ryogere hose rihereye kuri njyewe kuri wowe kuri twebwe twese turyakirana ukwemera ukwizera n'urukundo turyakirana icyubahiro gikomeye rya jambo rinanyura nyine no mu muyoboro wa Radio Maria Radio Maria Rwanda bavandimwe ijambo ry'Imana niryogere hose ariko masomo atagatifu y'uyu munsi yatweretse ibintu yatwumvishije ibintu byinshi bibangamira ijambo ry'Imana bigatuma ritogera hose ubuhamya bwa mbere twabwumvise mu isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umuhanuzi Ezekiyeli Imana yamwohereje ku Bayisiraheli kugira ngo abagezeho ijambo ryayo ariko Abayisiraheli bahindutse ibirara bigometse ku Mana umuhanuzi Ezekiyeli azi neza ko batazamwumva na mba kuko bafite umutima unangiye n'umutwe ukomeye ariko ibyo ntibizamubuza kubagezaho ijambo ry'Imana bakumva batakumva icyangombwa nuko ijambo ry'Imana ryamamazwa mu isomo rya kabiri twumvise ubuhamya bwa Pawulo mutagatifu yoherejwe nawe ku intumwa y'ijambo ry'Imana ariko yahuye n'ingorane nyinshi nyagasani yamuhishuriye byinshi byagombaga kumutera kwirata ariko ni nako agenda ahura n'ingorane n'ibintu byinshi bimuca intege hari ibitutsi hari amage hari ibitotezo hari ibimuhagarika umutima ndetse n'intege nyitwariye yisanganiwe ariko ibyo ntabwo bihagije ngo Imana nyagasani yamushyizemo umugera mu mubiri yariyo ntumwa ya Sekibi ngo ijye imukubita yirinde kwikuza ngo Pawulo mutagatifu yari afite uburwayi bukomeye yari atwaye uburwayi bwamuteraga kuribwa no kubabara cyane inshuro nyinshi yasabye nyagasani ngo amukize uwo mugera ariko nyagasani yaramubusubije ati ngabire yanjye iraguhagije bavandimwe Pawulo mutagatifu yumvise neza kuntu nyagasani akorera no mu ntege nke zacu umurimo ukomeye mu butumwa bw'intumwa n'Imana ubwayo iwikorera mu ivanjiri Yesu Kristo yagiye kwamamaza ijambo ry'Imana mu bavandimwe be mu baturanyi be ariko mwumvise ko banze kwakira inyigisho ze kubera nyirandakuzi
si wa mubaje si wa mwana wa mubaje nyina nitwa Maria abavandimwe nitubaze niduturanye uriya se buriya buriya buhanga buvana ye biriya tubwira abikuraye nuko banangira umutima banga kwakira ijambo rye ndetse bivutsa n'ibitangaza yari kubakorera bavandimwe ijambo ry'Imana rigomba kogera hose rigomba kwamamazwa igihe n'imburagihe kandi intumwa z'ijambo ry'Imana ni twebwe ni wowe ni njyewe muri batisimu twahawe twabaye abahanuzi dufite ubutumwa bwo gushyira abandi ijambo ry'Imana kuryamamaza kwamamaza inkuru nziza ariko muri ubwo butumwa duhura n'ingorane nyinshi hari ingorane zidutuyemo zituye muri twe wa mutima nanjye wa mutima wanga gufunguka wa mutwe wanga gufunguka ngo wakire ijambo ry'Imana nyina ndakuzi nyina ndabizi ndaye turagendana ariko se buriya yarambwira iki arambwira iki ko nsanzwe muzi ubundi se uriya mupadiri aranyigisha iki simwiziye ndamuyobewe se bavandimwe dutwaye zavuga uvuyaho dutwaye za ijambo ry'Imana ndarizi ubundi se ko ritampinduye naryumvira iki ubundi se buriya ni ijambo ry'Imana ubundi se ibyo abantu bihimbiye n'izindi mpamvu twiha kugira ngo ijambo ry'Imana ritadukoraho ritadukangura ritaduhindura bavandimwe hari n'izindi ntege nke dutwaye muri twe icyaha tutwaye muri twe gihora gishaka kutujyana kure y'Imana sekibi nawe urekereje kugira ngo atujyane kure y'Imana adukuremo rya jambo Imana itubibamo nk'uko Nyagasani Yezu yabidusobanuriye muri wa mu ya nkuru y'umubibyi ugenda ubiba imbuto ariko zigahura n'ingorane nyinshi kugira ngo zitamera zitere izindi mbuto bavandimwe hari ubwo n'indwara itugamburuza indwara turwara zikatugamburuza zigatuma tutakira ijambo ry'Imana tugatangira gukeka Imana amababa ndetse ahubwo tukajya no kwibariza ahandi kugira ngo tube ariho dukura umukiro tukagana ba mukiza dusize umukiza w'ukuri Yesu Kristo tukagana abapfumu ngo kugira ngo batubwire icyo turwaye kandi badukize kandi dufite ijambo ry'Imana ridukomeza riduhumuriza rituyobora ritumurikira kandi dufite na Yesu Kristo udukiza hari n'ingorane ariko zituruka no hanze yasi yanga kwemera yasi ishaka kurwanya Imana iyo irwanya Imana n'abayo yasi itoteza abatwaye ijambo ry'Imana
yasi yigira kagarara yasi ishaka kubangamira imana n'umugambi wayo yasi ihora ishaka kwigira ikigenge yasi ihora igambiriye kudutwara ngo twigarurire ibyo byose biduca intege iyo tureba ubutumwa dutwaye bwo kwamamaza ijambo ry'Imana ariko uyu munsi ijambo ry'Imana ubwayo riratubwira riti bakumva batakumva amamaza ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana uyu munsi riratubwira riti waba ufite intege nke waba ucibwa intege nke n'isi amamaza ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riratubwira riti rangamira Yesu Kristu we wamamaje ijambo ry'Imana mu buzima bwe bwose kugeza ndetse ku rupfu rwo ku musaraba Yesu Kristu yamamaje ijambo ry'Imana igihe n'imburagiye ndetse n'igihe yarabambwe ku musaraba nta kindi yavugaga atari ijambo ry'Imana bavandimwe ijambo ry'Imana niryogere hose twifashijwemo n'intumwa nyagasani Yesu Kristo ahora twoherereza kandi natwe turyitangira nk'ababatijwe bakakira ubutumwa bwo kuryamamaza twakira ijambo ry'Imana no mu bundi buryo bwose nyagasani akoresha kugira ngo aritugezeho cyane cyane uyu munsi turashimira ijwi rya Radio Maria Rwanda rihora ritugezaho ijambo ry'Imana bavandimwe mwese ndabifuriza kuba abakunzi b'ijambo ry'Imana abamamaza ijambo ry'Imana ariko cyane cyane abaryakira rikabamurikira rikabakomeza rikabahumuriza rikabahagurutsa rikabatera imbaraga rikatugezaho umukiro Imana yatwoherereje yaduhaye muri Yesu Kristo jambo w'Imana wigize umuntu akabana natwe Imana ibamugisha kandi umubyeyi Bikira Mariya abahozeho ubuvunyi bwe.